muganga adusobanuriye ibindi ngiyewe ubu ngubu iminota yanjye yarangiye. I'm going to keep quiet. I'm going to be very quiet here. Amagambo yanjye agiye kuba make. Muganga karame ubu mikoro ni yawe. Mikoro ni yanjye. Waramutse neza? Ndakubona nkomeye. Urakomeye? Ndakomeye cyane. Imana igumugisha natungurusumu igumugisha bane nawe. Imana remye tungurusumu impumugisha iwe n'abazayikoresha bose. Cyane rwose. Nibaza ko tungurusumu biriya nibikeye umuntu abagerageje kuyivugaho ubundi tungurusumu ifite ibintu byinshi abantu bazakomeza kugenda babyumva. Reka rero n'uri dufatiraho dusuze inshuti z'ibyumwemerere kandi inshuti z'ubuzima bwiza no gukira indwara. Tubamenyesha ko tuje kandi tuje dutangiye ikiganiro amagara mazima, akaba ari nyine ari ikiganiro cy'ikigorengera ubuzima wivurisha ibimera. Ikigo abantu bamenyereye, ikigo kimaze imyaka myinshi gikora ibijyanye n'ubuzima bwiza no gukira indwara hakoreshejwe ibintu bitandukanye, ujyanama mu mirire, uburyo bwa reflexology na massage, uburyo bw'imiti itandukanye. Abantu rero barakimenyereye. Turasaba rero ko abantu bakomeza kugira uruhare muri iki kiganiro bifashishije telefone 0782 360 0782 urohereza ubutumwa bugufi cyangwa se wohereze ubutumwa kuri WhatsApp. Dukomeze dusangire ikiganiro, kugira abantu ko bashobora no gukomeza kudukurikirana none ku bikorwa byacu banyuze ku mbuga zacu za internet, no kuvuga Twitter, no kuvuga Facebook, Instagram, aho hose nirengera ubuzima wivurisha ibimera, kuri Twitter, kuri Instagram, kuri Facebook, aho hose abantu bakomeza kugenda baremenya ibikorwa byacu kuko ni ikigo nyine cyagiye gikora ibintu byinshi ariko ubu kikaba kiri mu mavugurura akomeye. Ayo mavugurura rero abantu bagenda bayakurikirana muri detail. Twavuga ngo reka turye tunywe dukore ariko tugamije kurwanya indwara zifata inzira z'amaraso, zimwe mu ndwara zihambaye kandi zica bucece, ari nayo mpamvu ubundi bajya banazita ngo tuwere silence cyangwa se silent killer mu kinyarwanda twabyita rwica ruhoze. Mu biganiro nyine by'ubutware hafi cyumweru cyose tuzaha agaciro izi nteruro z'abaganga zigira ziti nusomusoke no manjo, turi ibyo turya, nusomusoke no panso, turi ibyo dutekereza, nusomusoke no fezo, turi ibyo dukora, nusomusoke no vro, turi ibyo dushaka. Nuvuga ko ibyo uvuga, ibyo ushaka, ibyo utekereza, ibyo urya nibyo bikurema bikaba bishobora kuguhindura undi muntu. Tuzasesengura imizi n'amashami by'izi ndwara z'umutima ubwazo, cardiopathy, indwara zifata imitsi, zikaba zishobora kuyangiza, arteriosclerose, ndetse na cyane izifata imitsi, izangiza imitsi yo mu mutwe, ibyo twita arteriosclerose cerebrale. Aho tuzahatinda kuko ni hantu usanga nyine abantu bagize bitwita accident vasculaire cerebrale, ndetse amaherezo bikaba byara paralysie. Hanyuma tuzaguma dusesengure indwara nk'umuvuduko w'umurindi w'amaraso hejuru, hypertension arterielle, ndetse n'ingaruka zayo. Handi usanga umuntu afite umuvuduko w'umurindi w'amaraso wagize ubwo uzana complication, bikaba byavamo ingaruka zirimo kurwara indwara y'impyiko twita insuffisance rénale chronique, indwara bizwi ku isi yose kwidakira. Numva ko izi ndwara zifata inzira z'amaraso, imizi yazo aho zikomoka ubwo tujya kuvuga aho zikomoka ntimugire ngo ibiryo tuzabisiga, ibiribwa tuzabivuga. Ni mpamvu mwumva nyine nka farumasi y'umuhira harimo inama z'uko kwita kuri tungurusumu ari ingenzi. Ibiribwa tuzabivuga, tuvuge uko abantu bajya babyiyangirisha, ubwo ni imizi yabyo. Hanyuma tuze kuvuga ku ngaruka zazo, aho tuzavuga cyane tuzatinda ku ngaruka z'indwara z'umutima, ariko cyane umuvuduko w'umurindi w'amaraso hejuru, hypertension arterielle. Twongeye nyine tubibutse yuko ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro unyuze ubutumwa bugufi kuri 0782 360 0782 360 ahantu unyuza ubutumwa bugufi ukoresheje SMS cyangwa cyangwa ukanyuza kuri WhatsApp, turahita twakira igitekerezo cyawe kandi tugisome. Ushobora kandi nyine gukomeza gukurikirana none gahunda zacu unyuze nanone unyuze kuri page ya Facebook nirengera ubuzima wivurisha ibimera, unyuze kuri Twitter nirengera ubuzima wivurisha ibimera, no kuri Instagram nirengera ubuzima wivurisha ibimera. Tugasangira ibitekerezo mu gutanga ibisubizo birambye
gutanga ibisubizo birambye nibyo tuzajya dugaruka kuri serivisi zacu nyine z'ubuzima zikora mu buhanga n'ubushishozi zirimo ubujyanama mu mirire, ubuvuzi bwa massage na reflexology, imitobe ikamuye mu mboga n'imbuto, ibimera bihumura n'ibindi dukora. Serivisi zacu nyine usanga bazimenyereye, twazongereyemo amavugurura. Tunabibutsa nyine ko aho dukorera ni hariya ku Kinamba cya mbere uturuka Nyabugogo hafi ya sitasiyo ya Rubisi, harebana na Beka hano mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, umurenge wa Gisozi, umurenge wa Kacyiru, ahangaha ku Kinamba cya mbere hafi ya sitasiyo ya Rubisi, hanyuma harebana na Beka, aho ngaho niho dukorera, aho ngaho rwose kuri sitasiyo ya Rubisi ushobora kudusanga twarushaho kujya inama. Twavuga rero ngo mu gutanga ibisubizo birambye kuri izi ndwara zifite ubukana nizo tuzibandaho muri iki cyumweru. Tuzajya tugaruka kuri izi serivisi zacu nyine z'ubuzima zikora mu buhanga n'ubushishozi zirimo nyine ubujyanama mu mirire, ubuvuzi bwa massage, reflexology, imitobe ikamuye mu mboga n'imbuto, ibimera bihumura n'ibindi ndetse n'imiti itandukanye. Ariko by'umwihariko aha reka tuhaca akarongo, ni ukuvuga ngo tuzagenda none twibanda ko niho hashingiyeho ibyo twari tumazemo iminsi duhugiyemo, muzagenda mubireba nyine. Aha turi kubabwira ngo ni muhace akarongo, turajya turashobora kugira tunagana none akajisho kuri zimwe mu nkingi 16 zubatse umushinga ufunguye wakozwe kandi ukaba ushyirwa mu bikorwa ku bufatanye n'ibigo bitandukanye n'abahanga muri za domaine zitandukanye, abahanga mu buzima, abahanga mu mirire, abahanga mu kubungabunga ibidukikije, ubuhinzi bubungabunga ibidukikije. Aba bahanga twicaranye tukamarana igihe nyine tukabihugiramo kugira ngo tubone uko dutanga igisubizo kirambye. Baricaye cyangwa twaricaranye dutegura umushinga tuwita Rwanda NewStart Health Project. Rwanda NewStart Health Project akaba nyine ari umushinga ugendeye kongera kwibutsa urumva harimo gutangira bundi bushya, gutekereza bundi bushya, kureba uko twitwara mu kurya, mu kunywa, mu kiruhuko, niba dukora turuka gute, ese ko hari n'abaruhuka batakoze. Ibi nibyo tuzatekereza noneho tugire tuganira ku buryo bwo gutangira bundi bushyashya. No kuvuga ko twababwira ko muri izi 16 ziwubatse buri wese udukurikira azisangamo. Ndabararikira nyine kuguma gukurikira imbuga nkoranyambaga zacu nkuko twagiye tuzivuga: Facebook, Instagram, Twitter, hose nirengera ubuzima wivurisha ibimera. Aha nyine uwakurikira agenda asangaho ibisobanuro birambuye by'uyu mushinga. Nababwira ko twarabasuye cyangwa se ubu nava ko turi kubasura mu mirima yanyu, tukamenya ngo ni gute muhinga, ese muhinga ntabwo mwangiza ibidukikije. Hanyuma tuzareba ibikoni byanyu, ni gute muteka iyo mugereranije no guteka ko hambere abantu batekaga, ubu ngubu mubona bimeze bite? Mwibaza ko ubuzima muri kubutwara gute? Ni gute ukoresha amavuta, amafiriti yarya kangahe, inyama zikoresha mu gihe kingana gute? Tuzasura utubari navuga ko utubari aho mujya ni biki murya, ni biki munywa, biri ufata nibyo biri buze kukugira, kuko nyine twatangiye tuvuga ko nusumusoke numanjo, ibyo turya nibyo biturema. Hanyuma tuzasura none ayo maresitora ibyo urya biriya wihereza ku meza iyo ugiye kuri buffet, ufata ni ibiki ukunda gufata. Tuzasura aho mukora imyitozo ngororamubiri, ukora imyitozo ngororamubiri gute? Ese urabanza ugatekereza ko umuntu atari nkundi, umuntu ari unique? Aha nuko hatekereza. Hanyuma nta gushidikanya nyine izi ngingo zegeranijwe n'abahanga zizaba kabanda ko kwicumba kadukingire igihe tutararwara prevention primaire. Ibyo twita prevention primaire tutari twarwara muri izi nkingi zigera kuri 16. Ko inkingi ya mbere tuyita health food, no kuvuga ngo no ubuzima bushingiye ku mirire. Hazaba hakuyemo ibintu byinshi cyane, kumenya ukuntu umuntu arya, amameni dietetique ku barwayi batandukanye, se abarwayi bafite ibibazo, barwaye indwara z'umutima, ni iki bagomba kurya, ni iki bagomba kwirinda. Health food aha tuzahatinda.
tuzareba ni gute abantu batoranya ibihingwa, abantu ni ibihe bihingwa bimwe na bimwe abantu bakwiye kwibanda kugira ngo bisindagize ubuzima. Ese hari abo tuzararikira kuba bashobora gushyiraho amakantine ashobora kuba gusangiza abantu aya mafunguro nanone ashobora gusindagiza ubuzima. Hari abo kandi nanone tuzagenda tuganira kugira ngo turebe nyine ukuntu twasindagiza ubuzima mu bicuruzwa abantu bacuruza mu mboga n'imbuto, ni gute abantu bashobora gucuruza bimwe na bimwe mu byabasha gusindagiza ubuzima. Aha tuzaganira ibintu byinshi. Hanyuma hari ibyo twita nyine prevention secondaire kuri babandi nyine bamaze kurwara. Ese bamaze kurwara, bamaze guhura n'izi ndwara z'umutima, izi ndwara z'umuvuduko w'umurindi w'amaraso hejuru, izi ndwara zitandukanye, ni iki babasha gukora kugira ngo habashe kubaho nyine kugabanuka kw'izi ndwara, kugabanuka k'ubusharire bw'izi ndwara, prevention secondaire. Hanyuma kandi twababwira yuko nyine abantu bamwe babandi bamaze kwihebeshwa n'izi ndwara, ntago ubuzima bwarangiye, ko buriya nitujya deep cyane cyane nko mu muvuduko w'umurindi w'amaraso hejuru, abantu bawurwaye bagira ibibazo byinshi kugeza ubwo umuntu agira ubwo yumva yihebye, yatekereza ko ubuzima bwarangiye, kwiyumvira kugashira, agahora acika intege. Tuzabigarukaho ko ari nabyo tuzatangiriraho, nibyo tuzakomerezaho ejo, ariko tubabwira yuko ntabwo ubuzima bwarangiye, haracyari ibyiringiro. Igihe umuntu yaba yatuganye, igihe umuntu yatwegera, dufite byinshi twagenda twungurana nyine, tukaganira ubujyanama mu mirire, kumenya imyitozo ngororamubiri wakora. Ibi byose tugenda tubiganira, turebe ni iki cyakorwa kugira ngo turusheho kugenda tubungabunga ubuzima. Reka nanone nongere mbibutse nyine ko n'ubundi twakira ibitekerezo byanyu tunyuze kuri 0782 360 311 0782 360 ahangaha twakira ibitekerezo byanyu. Kandi za mbuga nkoranyambaga zacu zirimo Facebook, zirimo Instagram, zirimo tuwita, hose nirengera ubuzima wivurisha ibimera. Tukaba dushobora gukomeza kugenda dusangira ibitekerezo kimwe ku kindi. Reka mukanya tugaruke. Ku bikorwa by'ikigo kurengera ubuzima bivurisha ibimera, aho tubibutsa yuko ni ikigo gikorera hano ku Kinamba, mu mujyi wa Kigali, ku Kinamba ahangaha harebana na Beka cyangwa se hafi ya station ya Rubisi. Tukaba dukora ibikorwa bitandukanye kandi bishobora kuba bifite icyo bivuze ku buzima bwa muntu, ariko na cyane cyane reka tubibutse ko mu byo twari duhugiyemo ibyo tumazemo iminsi ni aya mavugurura agendereye gusindagiza ubuzima, kubungabunga, aho twashyizeho inkingi 16 z'uyu mushinga dufatanije n'abahanga mu buzima, abahanga mu mirire, abahanga mu kubungabunga ibidukikije, environment protection, abahanga muri botanique, ubuhanga butandukanye, maze turabwegeranya dukoramo umushinga umwe tuwita Rwanda NewStart Health Project, umushinga urimo inkingi 16 nizo tugenda tugarukaho tubibutsa, tunararika. N'umushinga ufunguye, turarika abantu ushobora no gushoramo ibyo byose wabusindagije bagenzi bawe, nk'iriya farumasi y'imuhira, harimo wenda badashobora guhita bagira ibyo bikorera, ariko ibyo byose ushyizeho kantine, ukajya ukorera abantu ayo masarade, ukajya ukorera abantu ayo masosi y'ibihumyo, ukajya buriya wabusindagije bagenzi bawe. Kandi mu bicuruzwa byawe aho ucuruza hirya no hino, uramutse wongeyemo bimwe mu bisindagiza ubuzima, wabufashije abantu. Ni umushinga rero ufunguye. Ndabona ibitekerezo bya bamwe byagiye biza. Umuvandimwe aravuga ati ntuye Gicumbi,
ni gute umuntu yakwinjira muri uwo mushinga. Ngira ngo byo wenda ni ibintu byagutse byaba byiza umuntu aje kuza guhamagara igihe tumaze gusohoka muri studio, baravuga ati ndi Rwamagana, twari twarababuze, twaje kandi twaje tuje kandi twarushaho kugukangura we muvandimwe w'intunga, turaziranye urabizi, ushobora kongera gufata umwanya ukaza ukadusanga nyine hariya ku Kinamba, tukavugana, tukicarana, tukongera tukavugana, tukareba ni ibiki byakorwa kugira ngo ubuzima burusheho gusindagizwa, kugira ngo ubuzima burusheho gusindagizwa. Reka rero nyine kumenyesha abantu ko mu rwego rwo nyine rwo kubaha ikaze, mu rwego rwo guha abantu ikaze, ni nk'itangazo muri aya mavugurura y'ikigo cyacu n'uyu mushinga w'ingirakamaro. Tuzajya dutanga inama z'ubuntu buri gitondo guhera saa 9:30 kugera saa 3, guhera mu gitondo saa 9:30 kugera saa 3 tuzaba dufite inama z'ubuntu, kandi na nimugoroba kuva saa 12:30 kugeza saa 2 ahantu tuzaba dufite inama z'ubuntu. Ndetse ku cyumweru tariki ya 18 z'ukwa gatandatu 2023 tuzaba dufite promosiyo aho buri serivisi izaba yagabanutseho 50%, ntimuzacikwe. Kuvuga ngo mu gitondo cya kare, mu gitondo kuva saa 9:30 kugera saa 3 tuba dufite ubujyanama bw'ubuntu, ndetse no kuva saa 12:30 kugera saa 2 z'ijoro aho tuba dufite ubujyanama bw'ubuntu mu gusobanura, utanga inama mu mirire, gusobanura imyitozo ngororamubiri uburyo ikorwa, ikiruhuko, ariko nanone tunasobanura mu buryo bwagutse iby'uyu mushinga wacu n'uburyo abantu bawinjiramo, kuko urareba abantu ku giti cyabo, urareba ibigo, urareba inzego za leta, dushobora gufatanya kuko n'uburyo bufunguye bushobora gushyigikira ubuzima, aho nk'imirire myiza ifite ikintu ivuze haba kuri izi ndwara, kuri izi non-communicable disease cyangwa se NCDs, zirimo izi ndwara zifata indwara z'amaraso, izi ndwara zo mu nzira z'ubuhumekero zidakira, izi ndwara nka kanseri, indwara nka diabete, non-communicable disease. Izi ndwara dufite ubu rero icyo twazitekerejeho, kandi muri concept yacu harimo ibisobanuro birambuye by'ukuntu dushobora kurana n'abantu, umusanzu twatanga, umusanzu nawe watanga aho uri, nta gukwiye kwipfumbata. Niba uturanye na mugenzi wawe ufite iyi ndwara, ndetse nawe wabasha no kumubungabunga, wabasha kumubungabunga, hanyuma kubungabunga ibidukikije murumva ko ari igikorwa kinini kandi gifite icyo kimaze. Hari ibigo bisanga bifite mu nshingano, ariko nawe birakureba aho utuye, ntiwigire ntibindeba ngo utekereze ko nta kintu bivuze. Hanyuma health care, harimo ubujyanama bwatangwa, ibi bya complementary therapies, uburyo bw'ubuvuzi ni ibintu bitatureba twenyine, birareba abantu bose bakora imirimo y'ubuvuzi. Ni gute habamo amavugurura, ese massage na reflexology ni bande bakwiye kwikorerwa, batayikorerwa ni bande, abantu bakarushaho guhuza ubwo bumenyi. Reka rero tubabwire yuko ibi biganiro bakomeza kujya bitambuka kuri aya masaha, kandi tuzagenda turushaho kujya inama tureba ni iki cyakorwa mu buzima. Turashobora kongera gutanga ikaze, tutanze ikaze abantu bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'uburengerazuba, n'abari hano mu mujyi wa Kigali, musanzwe mumenyereye Kurengera ubuzima, muyizi ahangaha ku Kinamba, hafi ya sitasiyo ya Rubisi, murahazi neza ngo mu etaje hari icyapa kinini cyane cyanditseho Kurengera ubuzima wivurisha ibimera. Kurengera ubuzima wivurisha ibimera gusa, nta yandi magambo yanditseho, nuhareba uzahita uhamenya, uzabona ko ari ikigo cyacu. Kandi n'aya mavugurura twatangiye dushobora kwicarana tugakomeza tukareba ni iki cyakora kugira ngo dufatanije n'abahanga mu gutegura, mu gutekereza mu buryo bwagutse, turebe n'iki cyakorwa. Reka rero nyine dukomeze tubwire abantu ko biragira ati ndi Nyanza, watwishije amatsiko kuri uyu mushinga, ariko ibyo bimwe nawuvuzeho, kandi urafunguye. Ariko dusohotse muri studio abantu ushobora kongera bagahamagara, uyu ati Kurengera ubuzima turayikunda, murakoze. Uyu ati nababonye kuri Twitter, yego rwose, kandi urabona ko gahunda zacu n'ibisobanuro biragaragara. Rundi wanditse ati ese poromosiyo irasaba kwiyandikisha? Nta kwiyandikisha, ahubwo ku cyumweru ku itariki ya 18 tuzaba dufite nyine iyo promosiyo yo gutanga ikaze no kongera kwibutsa abantu iby'aya mavugurura. Uyaragira ati urwaye izo ndwara zitandura mu mufashe iki? Urwaye izo ndwara zitandura hari uburyo bubiri nyine, hari ibyo twita muri prevention primaire kuri babandi batari barwara, hari abatari barwara, ariko tujye n'ibyo twita prevention secondaire, abamaze kurwara, na cyane cyane igihe batari barinze imyaka 5 barwaye izo ndwara ngo yagize complication. Tuvuge niba urwaye nka diabete, ukaba urwaye indwara y'umuvuduko munini w'amaraso hejuru, iyo bitari byagira complication uburyo byagize impyiko,
cyangwa se utaramara imyaka 5 yirwaye, tuba dufite ubujyanama bwinshi bushobora gukoreshwa, ndetse umuntu yabukurikirana, yakuraho icyamuteye indwara, yakwita ku cyabasha kumubungabunga, yakwita nko kuri bya byavuze muri ya farumasi y'Imuhira aho iriya tungurusumu ukayitaho, agakurikirana n'ubundi bujyanama, amera neza. Uyaragira ati niki ushaka kwinjira muri ibyo bikorwa byanyu yakora, nukutugana tukabiganira, nuguhamagara, ushaka kwandika kuri WhatsApp wifashishije telefone 0783366311, cyangwa se ugakoresha 078036228928, 078036228928. aha hose ukaba ushobora kuganira n'abafite mu nshingano uyu mushinga, noneho tukinjirana. Kuko nukuvuga ngo muri zira fenêtre 16 cyangwa se muri zira pillars ziriya nkingi 16 harimo ibintu byinshi ushobora guhitamo. Buri nkingi ifite nayo utundi dushami. Umushinga munini kandi ufite icyo wafasha abanyarwanda mu kugira ngo turebe uko twabasha kubungabunga ubuzima, uko twabasha kurwanya indwara, uko twabasha buri kimwe, uko twabasha kubungabunga ibidukikije. Abivurisha ibimera bo bakwiye kubyifasha gute, ni iki bakwiye kuba bagabanya. Ibi byose nibyo tuzaba tuganira, nibyo tuzaba tugarukaho muri uyu mushinga, tubibutsa ko nyine ni hariya ku Kinamba, nahanga ku Kinamba hafi ya station ya Rubisi, cyangwa se aharebana na Beka. Kandi wakwifashisha 0782366311, 0782366311, ndetse ukaba ushobora no kwifashisha imbuga nkoranyambaga zacu, ni ukuvuga Twitter, Facebook, Instagram. aha hose ni Rengera Ubuzima wivurisha ibimera. Tubabwira ko nyine promosiyo irahari ku itariki 18 ukuvuga ni ku cyumweru. Hari promosiyo niyo gutanga ikaze kuri aya mavugurura, niyo gutanga ikaze muri uyu mushinga, niyo gutanga ikaze ku bari basanga bamenyera ibikorwa byacu ariko bakaba batari baherutse kutwumva. No gutanga ikaze muri ibi bikorwa kwa tumaze iminsi ngo abantu twakira abantu uburyo bufunguye, maze uko tuzajya tugenda duhererekanya ibitekerezo, nibwira ko hazavamo ibintu by'ingenzi byabasha gusindagiza abanyarwanda. Ikiganiro cyo rero nakagaruka naho ku munsi w'ejo.